ntago nifuza kubona amaraso ya mugenzi wanjye ameneka, cyane cyane ko nta n'uwamenya wasanga arimo umugeni wanjye. Imana ibagirire neza, ibaha umutekano. Nko kubona umuntu mu Rwanda ugikora hip hop biragoye, twagiye tuyishakira andi mazina kugira ngo bize kuza kunyine byitwa ukundi kuntu. Kubona umuntu ukora hip hop ya Green P, ya Bull Dogg, ya Redman back in days biba bigoye bro. P Fla na Papa Cyangwa ni abaraperi babiri batandukanye, ubatandukanye ute? Ntago nakubaje ngo umwe afate undi ute, ubatandukanya ute? Papa Cyangwa ntago ari umuraperi bro. Niki? Ni umuntu uri muri showbiz tuzaza akagenda. Uri kujyumva ibyo bintu? Namwumvise. Urumva? Nabwe ngirimo kuvuga ndatuza nkamwumva kamera. Urumva? Nyine. Oye, kasiye pizo niko nitwa rekanizere ko umeze neza cyane kuri iki biganiro byacu wherever you are, nizere ko umeze neza aho waba uherereye hose hirya na hino ku isi, rekanizere ko umeze neza cyane abanyarwanda aho muri hose hirya na hino, nizere ko umeze neza. Reba nimba warakoze subscribe ubanze ukande kugira ngo tujye tubana neza cyane, nimba hari ikiganiro icyo ari cyo cyose waba warakunze. Diaspora nizere ko umeze fresh, nihanganisha abanyamurenge aho bari hose hirya na hino ku isi, yaba bari mu Rwanda, yaba bari muri Congo, yaba bari Burundi, yaba bari muri Amerika, muri guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Ushobora kuba warabuze inshuti yawe, warabuze umuvandimwe, warabuze umubyeyi, cyangwa se hari ababayeho nabi, cyangwa se bavanywe mu byabo. Reka nkubwire ngo wihangane cyane, ndi kumwe n'ibyamamare, impeta nyinshi ku ntoki nka Sadake B2K. Iyo mwegereye icya mbere wumva n'icyo ni agahumuro ka papa. Agahumuro ka papa. Icyo baraperi. Ni parfait baraperi. Wawa wii. Kasi epizo. Iza kwa parfait ka baraperi, wewe bimeze bite? Sha, sinzi hano bakitira. Ibi byaranjabutse nabonye. Byaramunaniye. Mvugishije ukuri, ntago ari iteraga parfait ka baraperi kuva mwamenyana. Ya byaramunaniye ato. N'umuhumuro wa papa warananiye. Those and were good. Izo mu mugi nizo zituyoboka. Uramunze donc wari ubizi ko adafata uri mwe uko zamufata kugaha ku mpumuro z'abaraperi amerewe nabi. Bya bintandiro yo gutandukana nawe. Oya, ntekereza ko ari choice y'ubuzima bwe. Nk'ukuntu ugurumva nabashaka kumuhitiramo kwabo kandi ntibyakunda. Nkubona ni nk'ukuntu namushaka ngo nashaka umugore azashaka ambwira ngo uzashaka umugore umeze gutya, kandi umva n'ubuzima bwe ibyo biba biri beyond cyangwa biba biri inyuma y'akazi dukorana. Ikimuza nawe cya mbere ni akazi, hanyuma nyuma y'ibyo nk'inshuti nshobora kumugira inama mu gihe mbona ibyo bintu hari ingaruka runaka mbiza byamugiraho, nkamubwira nti no, this no the inzira nzima yo kunyuramo, ariko nkabimugiramo nk'inama. Igihe wenda bya bintu byamaze gufata indi ntera ku byo byagera kuri level yo kwica akazi, nibwo wenda hazamo ikindi kibazo ntamenye uyu munsi, kuko byo bitarabaho ntaragera wenda muri iyo kondisiyo. Ariko nsaba Imana ko bitazamuha, kuko iyo nzira iyo igiyemo hari igihe uza kwisanga uri mu ahandi hantu hatari ngombwa kugera. Uri muri Saint Valentin se? Aho urasa neza. Ibintu byose by'abakunzi ko binjabuka nabyo. Umutuku. Ariko nyine njye ndi umuvugizi w'urukundo tu. Kandi urabasanga. Ureba neza urasanga ariyo identite yanjye, kuko nibyo bintu bya mbere nibandaho cyane. Ntabwo bivuze ko dokiteri wese aba arwaye, aravura gusa. Wambaye inkweto nziza byatari. Ariko se abaraperi mupfana iki no kwambara amatimba? Mwese ibana agati gitukara baba ariko wenda nawe ni umwana w'umwisikari, ni umwana w'umumbwa zimokane ahantu yahure na street. Kubera iki mwese mwibuka inzira ya timba? Sha, buriya rero timba nayo imaze nk'imyaka imyaka umunani, nayo imaze nk'imyaka umunani ntambara timba. Nongeye kuyambara ejo bundi ya nubwo kwambara timba niga mu wa kabiri segonderi niyo atari mu wa gatatu. Rero ejo bundi narayibonye, ariko nubu wambaye inkweto ukabona inkweto nyinshi urangije kuzambara, ukabona nyine hari inkweto z'inzaduka twese tugenda twambara igihe kikagiye ukavuga, ariko why not nakongera gusubira ku nkweto numva nakundaga kera. Ariko ntabwo inkweto nk'izi ngizi ubundi ari ibintu byanjye, nuko hari igihe nyine
byangombwa kuhindura tu ko yari ziranje kuba nyinshi nyine inkweto zo hasi cyane so nashaka guhinduraho style gatoya tu ariko by the way uranaberewe man urasa neza byatari kabisa bro nago rero bikubwiye aka hano twe tuvuye bari babivuzemo ngomba mfunzemo abasa neza bro ariko nanye ndabaga ngomba mfunguyemo kubera iki mwambaye impeta nyinshi mwese bimwe abafite impamvu ariko njyewe mwambaye nk'iyi munsi nkunda kwitaka cyangwa se kuba nsa neza muri ibyo bintu sinzi impamvu nakunda ubrasari cyane isaha ibintu byo ngibyo sinzi impamvu mbikunda sinjye nyine ariko ndabikunda tu sekwime ingofero gato ya ko numva nshaka kuba ase kasi bari urugiye fashe ingofero kame ngataye mwana nyemerewe neza gutyo none abantu bakubone neza nkunda mana ukuntu uba wogosha iyo bashyizeho utuntu nk'utwo rumwe mu bantu tubera byatari mba ari ufite amasoso menshi yagera oya ari ibintu nyine wenda ushobora kuba wibera umuntu yashyize njyewe ku mutwe wanjye ibintu ushobora gushyiraho ntibimbere nyine ubwo niyo ngeze mu rugo ndabihindura ntabwo nshobora kuryama mbona icyo kintu nyine nshyize ku mubiri wanjye kitambereye so nemera ko ngerageza uburyo cyahinduka byihuse so nadushyizeho mbona ni so ndagu kandi bagomba guhindura look nyine nk'umuntu w'umustar kamera nk'umuntu w'umustar let's go ntabwo tuzarira nta muntu n'umwe uzarira nubwo abanyamurenge bababaye nubwo abantu bose babaye kubera ubuzima ariko nta muntu uzarira twinjire mu kiganiro ni na point nziza uvuze kiremwa muntu cyose gifite uburenganzira bwo kubaho kandi kikaba mu mahoro so detached cyane n'ibiri kuba ndi kuwihanganisha aho bari hose abafite imiryango ushobora kuba uri hanze y'igihugu ushobora kuba uri mu gihugu uwo bitarakugera ariko bene wanyu cyangwa se bene wacu kuko twese turi abantu batamerewe neza ariko abafite imiryango iri kubabara turabihanganishije ariko tunabasabira inkunga I know ko hari ibigo bireba hari abagira neza babireba so bagira uko babitaho kandi tuzishima bongeye kugaruka mu mahoro ko ikiremwa muntu cyose gifite agaciro gifite uburenganzira bwo kubaho badakurikije ubwoko runaka cyangwa se nationality runaka so numva ko twese turi umwe biri kubabaho natwe ari igihe babyeyi bacu babaye mu bihe nka biriya bitari byiza bazira uko bavutse cyangwa se abanyarwanda muri rusange so kubona biriya ni situasiyo itaryoshye kuyireba mu maso kubera ko ni ikintu nawe utakwifuza kubamo rero nk'abantu bemera ijambo ry'imana bavuga ko niba ko uko ukwikunda ari nako ukunda mugenzi wawe so ntago nifuza kubona amaraso ya mugenzi wanjye ameneka cyane cyane ko nta n'uwamenya wasanga arimo umugeni wanjye so yala imana ibagirire neza ibaho umutekano ndabizi ko United Nations nayo ni kimwe mu bintu bireba biriya bagira ukuntu babyihutisha vuba vuba kuko kubona amaraso ameneka ntabwo biryoshye tu okay bihangane cyane kuba ari mu Rwanda ndakora si indirimbo yanyu hari n'undi nawe ushobora kuyikunda irimo na message isa nk'ayihura n'ibi ngibi Juda muziki bamwe mu basore b'ikigali baririmba neza bafite impano b'abanyabyangwe abanyarwanda bakunda reka duheraho ngaho sasa twinjiremo neza mwijwi rituje turembera kandi gato cyane hanyuma dutangira n'ikiganiro kare kanyuzemo iby'impeta n'umutwiko n'agakabutura keza ntangiye bigahendirwa gatanu mba nanze kugorana urumva nago yaba ari ku cyago kimeze kugira ngo nanjye njyaneza kuri relax ama ikoti riguze ibintu byose nambaye ikoti yambaye ubuvandimwe hariya nuzajya ubona nkosheje beyibuka nkosozi ntunganya ya dibiribiridi ujya nkosozi ararangiye se epitiga naguzarida efata ukuboko nuzica uzaye epitiga naguzarida efata ukuboko nuzica uzabe epitiga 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 efata ukuboko nuzica uzaye
pretty girl. Fata ukubo kono zicho za. Naza shaku mkameramani umukobwa. I'm going to go to the house. Nukwango uwe tutekereza kubundi iyo salo urimo cyangwa se abantu ari niba giye kuririmba indirimbo nyine ugomba ko hari umuntu urimo kureba wakimagina ko nk'iyo salo yuzuyemo abakobwa gusa reka twinjire no mu kiganiro nyirizina mumaze igihe kirekire mukora umuziki nyarwanda ariko hari ibyo mugenda mubona hari ibyo mwabonye n'ibyo mwumvise n'ibyo mwunyiremo mwebwe ubwanyu reka duhere hasanga mbere yuko tuza kugera ku muziki wanyu nyirizina none osaza iyo mwicaye mumaze igihe kingana gutya mu muziki mukabona ujejo n'uwaje kera uwo byakunze n'uwo byanze bari guterana amagambo hari umuhanzi mukuru hari Black hari umuhanzi watumbagiye mu gihe gito ariko ugasanga wenda bose bari guterana amagambo reka mpere ku muraperi ugasanga umuraperi yatatse undi cyangwa umuremyi yatatse undi mu buryo bumwe cyangwa ubundi bugaragaza nk'ari ugusuzugurana aho mwicaye nka Juda muziki muri kwirira amafaranga Well, njye ntago ari ibintu nizereramo ariko abantu bakora hip hop burya ni art yihariye ni art itari just nkuko abantu bayitekereza urabona music nyinshi ni entertainment ariko hip hop ni culture ntago imeze nka R&B ntago imeze nk'iki ni hip hop ni abantu bari bigarukaho cyane niho usanga nyine haba ku isi hose usasanga isi y'abaraperi nyine buri munsi avuga ngo ndo umwami undavuga ndi iki ngiki so ababizi ko wa muntu arenze ariko buri gihe cyose nyine umuraperi yumva ko ari hejuru wenda yagize imana akaba ari on top noneho birushaho kubaho akaba abizi ari respecting wa muntu wamubanjirije ariko byajya nko muri media kugira nyine yivuga ibigwi hip hop no kwivuga sahita ko atariko niba yarabikoze kera ejo nabonye kenesa yo kubwira reyo ibyo bintu bya ari harari mwakinnye ngamateka twege nta kintu tubwiye so abaraperi yo nabantu amateka adafataho cyane nabantu bakunda kwivuga cyane kandi bagira ikintu cyo kubaha ariko muri media ntibabyerekane nubireba neza usanga ari abantu bakundana cyane ku buryo bashobora kuba bavuganye muri media ariko wajya nko muri studio ukabasangana ni abantu nyine baba bashaka kwirika gutuma ibintu byabo bivugwa cyane ko usanga indirimbo zawe zidafite power play ahubwo batanga amakuru cyane kugira ngo nabo bagaruke mu bitangazamakuru ikindi urumva nyine niba umwe ameze neza akabwira undi ko atameze neza abagira ngo nawe amaso ahindukira murebe bo ntago ari abantu babelivingira mu mateka cyane keretse alum legend ubuse nkawe n'undi ubona utameze neza wabwira kugira ngo nawe amaso njyewe nta umuntu wese usohoye indirimbo cyangwa se wasohoye indirimbo ndamwubaha ariko n'undi nawe wavuze ko aba mwubaha ntago nawe aba mwubaha ngiye nyine nanjye nakubwiye ngiye ntago nyasubiza nk'umu hip hop man kuko ngiye ndumuririmbyi ndumwanditsi ndumuraperi ntago ngiye rero mfite umuco runaka mbugamiraho and wenda niterwa n'ukuntu nanone umuntu yarezwe ngiye nubaha akazi kari kuko si umuntu yakoze kubera ko nta murimo muto ubaho ntago biba byoroshye wa mugabo we kuba witunze cyane uri guhengeza iki ni bisanzwe barimo guhengera barimo kumva impanuro z'umusaza barimo kuvuga ndatuza kuyiha nyewe rero kubera ubwenge bwinshi ashyira mu bintu tuba turi kuvugana mwere mwe binsize mpita mbyihora ndatuza kujya hanze gufata buri jambo ryose avuze yesho mubona iyo umuntu avuze ngo runaka yaje kera ariko byaranze nkamwe ababwiye nk'ijambo nk'iryo ribasubizamo imbaraga cyangwa ribaca intege ntekereza ko buri muntu agira igihe cye buri muntu agira igihe cye mani hano hatera avukana hariya iyi kera mbere yiriya kandi ziterera imwe ejo ushobora no gutera iya nyuma akaba ariyo yera mbere
so urumva ko buri kintu cyagifite igihe cyacyo ariko hari giye ya indi yeze nyuma ari igira avuka ziryoshye so kuvuga rero kuba wenda waje bigahita bikunda ko ibintu nyine byacitse cyangwa se kuba waje ukamara igihe kinini wumva ko waje voye wa mukandamiza sinjya wenda nyine nija muri opinion y'umuntu cyangwa se uko umuntu yumva ibintu bye kuko nge nibanze nkambwira ngo kasiye ninge umuntu urenze mu Rwanda mane nta muri rimbyi numwe twahangana ubu niko nge mbyumva so mfite na priority kuvuga I mean mfite n'urenganzo rwo kwivuga nta muntu umwe abimbuza kuko niko niyumva ne nakubyo bintu byumva bitandukanye nuko ndi bushake kwinjira ngo akaba yavuga gutye cyangwa akaba yiyumva gutye cyangwa ibintu akaba yabikora gutye so uko umuntu iyo yambwira kose ikintu cy'ambere mfocusing aho nakazi kanje asa kazi kanje akora neza yego ese ibyo ngomba gukora nyine ndabikora uko bigombwa Ibirabe ibintu byo gukora nyine ntihari. Hari umuntu ujya kureba papa cyangwa kugira ngo arebe ibikorwa bye birimo kumwinjiriza dejo na pifura abantu bakajya kumva ibikorwa bye ni ukuvuga ngo ku mpande zabo barimo barinjiza ikindi abanyamakuru abantu bose babahaye attention batuma pifura niyo ivuga ko ati man dukeneye nyine kugira showbiz ntago kuba Diamond yabyuka agapostinga mu nayo ntugire ngo arikinde abashaka abashaka nyine kungira ko abantu bose baravuga kuri abo bantu man Diamond yapostinze mu nayo zererere niba Diamond ushaka kujya muri Kenya akavuga ati ngiye ndatangira ashaka ariko mbona hano tanasha ntibatandukanye se ariko aravuga ati kugira ngo hano hantu hahire rimwe biba nyine ari ikintu cya danje nuko uyu muntu ari buze muri ibyo bintu ni uburyo bwo gukora showbiz uburyo bwo gukora showbiz umuraperi ubuje da muziki yaraje aktivira hunga ibyo bashaka No, da muziki so kuri ikigera mu kibuga ama group pesa yarawo naje tugakora kaza basa ndabibabaje ko ari group imwe yonyine mu group ya ariko tu nagahinda dukumba uyu muziki nyine tu abantu ana hari igihe byuka mu gitondo kibuga aka no se babaye abanyarwanda azi aragaburinze kubona go kuba amazi ngabantu babaye abanebwe ngo munamara umwaka atarwanye gute kuba amaze umwaka nta muntu kubise ubunebwe nuvuga rero nawe nge for real nuvuga media yose cyangwa se showbiz yose twabaye abanebwe baba bahanzi babaye abanebwe reka ntaze kugira umuntu unyumva nawe wenda ku ijambo ubunebwe ariko nuvuga ngo ntabwo tugikora akazi nk'uko kakogwa kera uzi ibiganiro bya zamani mana wasangaga umuntu afite utuntu turi coding ngo noneho navumbuye indirimbo juda muzika irimo gukora mana agahita abumvisha gace mana mwese indirimbo yo gusohoka muri muri mwitegereje mvuga ati indirimbo Lick yakoreye Dream Boys nuvuga ngo umunyamakuru akagenda afite calculator yagafunguye akajya mu bajama akabamenyesha amabanga akaza nyine bagatuma showbiz ryo ariko uyu munsi twese nyine none se nkubudere wowe iyo uvumvise papa cyangwa ari gushotora pifura ubundi kuri wowe nakazi mana arimo gukora kuri wowe bano bantu batandukanye ute uvugisha ukuri ubundi abaraperi tubemera ko bavugisha gishukuri batandukanye ute wande bibiya ntushiremo bwa bwenge bwa bwinshi yuko ibintu byoroshye yego ko numbibona ubwo yarise ko numbibona mbona nta respect irimo urumva yine babona muri game nta respect irimo ariko ejo bundi babisobanuye neza ago nibuka ko ngende umuntu ukunda gukurikirana amakuru y'abanyamuziki cyane aravuga ngo nta n'impamvu umuntu atagusuzugura ngo ibyo bintu warabikoze abona nta kintu byakumariye so byanyigishije ibintu byinshi so iyo mbibonye nyine mbona buri muntu wese nshishiza mutondagira igihe inzu nshishiza itondagira buri gihe cyose batayikorera isuku so bivuga ngo abahanzi birasabwa gukora cyane ku buryo baba indorerwamo biragoye kumva umuraperi wo muri Amerika wazanga atinyuke Jay-Z ntago ari uko Jay-Z ari umuhanga mu baraperi bose babayeho ahubwo ni ukubera icyo yabyaje wa muziki n'umunyamafaranga
nyuma yo kuririmba yabaye umunyamafaranga wa muziki nyine hari ikintu yawukoresheje muri make murareba se bakuru banyu mukabona ntacyo babyaje umuziki numva numpointing nabi ko ngiye niko nkubwiye ko hari umuntu numuhanzi wabivuze icyo yavuga ngo maybe yari kugana no munyamakuru abivuga ko biterwa nuko umuntu areba akavuga ngo ese kuvuga ngo wakoze hit zakumariye iki bimeze nka nyine wa muntu uvuga ngo nakini hipe y'igihugu ariko mugahura ari gusaba igiciri cy'amafaranga atanga na uwo muntu biragoye ko yajya kuganira na president wa Ferwafa nyine wowe ubatandukanye ute ntago icyo cyangira nakubwiye nyine nakubwiye ngo nta respect rimo na cyubahiro kirimo oya pifra na papa cyangwa na baraperi babiri batandukanye ubatandukanye ute ntago nakubaje ngo umwafata undute ubatandukanya ute papa cyangwa ntago ari umuraperi bro niki ni umuntu uri muri showbiz tuzaza akagenda so urenze uri kugiye byo bintu namwumvise urumva nabwe ngiye kuvuga ndatuza nkamwumva kamera urumva nyine ndabwa no muri mfite oya na oya don't quote me wrong papa cyangwa ni umunyamuziki cause hip hop itando na ndirimbo ya papa cyangwa ya hip hop nzi yamenyekanye sibyo Niriyo mfata papa cyangwa nta nubwo ya namufata nk'umuntu w'umuraperi ngiye mufata nk'umunyamuziki and then numu public figure ushobora kuba wi influencing abantu ariko no influencing mu biki imivugire yiwe so iyo mivugire n'umuziki akora apana hip hop ko hip hop nyine nanjye rega nakubwiye ngo kuva nabaho nago ndakora hip hop umuntu ashaka kumva ngo rap na hip hop biratandukanye cyane bra hip hop nyine ni ya indumva ya kiri akora ni igiki idiya ni man muziki rero kubere ku no nyine ibintu bisigaye byarabaye byinshi oya bitagira amazina se ya byabaye byinshi ariko amazina yabyo bahari idiya akora ni biki ndumva kige turi juda muziki nkunda kuvuga kuri juda muziki ko ninjya kwanaliza ibintu papa cyangwa akora niyumva beats ziwe they are different niyumva ubutumwa atanga buri different no kuvuga hip hop so numuraperi ka tumfate nk'umuraperi kurusha uko wamwita sinikizagira cyo cyari cyabaje ngo bavuze ngo hip hop ni bwa bwenge bwishye twashyize ari gukira ari kuntu ngiye mbona no kwanga ubundi muri ibintu dukora mana uretse ko tubifata ukundi ntekeza ko ari wenda ari ahantu tuba cyangwa se uburyo dukoramo ibintu byacu wenda ariko ubundi bintu nta mpamvu z'uko wowe ngo kuko wenda waje mbere icyubahiro cyo kikiri ngombwa ni ibikorwa right njye buri muntu mubera akazi kakora uwo ni njye right hanyuma ni wowe nuza hari muntu ushobora kuzaga hari group ushobora kuzaga gusohora indirimbo imwe cyangwa ebyiri agatavuga tumusa nta group indi iba muri iki gihugu batari twebwe right ntago mana umuntu njye na mbreminga ngo ntabwo yanyubashye biramuka byumva umuntu ni ko bigomba kugenda kuri we yes nk'ukuntu nanjye nshobora kubwira ngo wenda ikoti nambaye ni ryiza mu gihe kandi ubona atari ryiza ntabwo rero kuvuze ko atari ryiza numva kutanyubashye no so hagati y'abaraperi runaka cyangwa se abaririmbyi runaka niba papa cyangwa uhagurutse aho kumva ko arenze pifura ndabimwubahira that's him niko abyumva niko feeling kandi ntabwo nshobora kumubuza uko feeling izo feelings zose nshobora kuzica ikindi man muziki wamaze kuba wide nta nko kubona umuntu mu Rwanda ugikora hip hop biragoye right twagiye tuyishakira andi mazina kugira ngo bize kuza ku nyine byitwa ukundi kuntu kubona umuntu ukora hip hop ya Green P ya Bull Dogg ya Redman back in days biba bigoye bro biragoye cyane aho twari turi muri hip hop ejo bundi nawe wumva Gasaga ni wowe wanyibukije ako Gasaga ka Pifra na papa cyangwa hari habanje aka Medi the band na melody nk'umuririmbyi ubwo nabaza guriya nk'umuraperi dore ngo araseka ni kibazo kiracyari cyakindi wowe ubatandukanye nge melody bintu yavuze nyine ni melody urumva ni nawe uzi impamvu bitekereza gutyo nakubaje ntago nakoreye impamvu yabivuze ntago ubatandukanye ute banze imeza no kuvuga ngo uwe uko yiyumva uko nge niko mufata uko medie yiyumva niko mufata uko deba niyumva niko mufata ese hanyuma niba melody aje akavuga bino bintu mbyumva uko niko we niko yiyumva niko niyo level ye ngiye ndumva ibintu ngomba kubikora gutyo yego kandi muzi nk'umuntu uvuga ikintu nyine ashoboye Medi niwe nta kintu yabivuzeho ubu ni Medi nawe ndahita mufata nk'umuntu nyine nuko nimba bino bintu atagomba kubyinjiramo kuko wenda nta kintu birimo kumwinjiza at that time you see so melody afite uburenganzira 210% bwo kuba yajya imbere ya mikro akavuga ati ubundi ngiye muri uru Rwanda
nta muntu ndirimba nkawe sibyo ngiye kugitya n'igize cyara ngavuga ngo man respect kuri the Ben kuri Tom Close kuri kugiti cyanje ariko nago nzabwira melody ngo wowe ngo ntago ushobye ngo kuberako ngo Tom yagutanze nawe uzi kutansubije nawe uri gushyira mu bwenge bwinshi nakuzaho ngo urasakije urashaka okay isobanura igisubizo ako ngiye ibintu junior yavuze nta byumvishije biranumvikana We yubaha opinion y'umuntu ngewe rero ngewe rero ntago nigeze mubaza nimba ibyo media yavuze byari byo cyangwa byarukora ubwo ibyo Bruce Melody yavuze nashaka ngiye kwibaza umuntu uri hirya umuntu uri mu cyaro azi the Ben azi Medi azi Bruce Melody akeneye kumva ikintu Junior avuga kuri aba bantu reka ngusubize ubatandukanya ute Melody ni umuririmbyi mwiza nyine nyiri Melody ze umeze neza Medi ni umuririmbyi mwiza umuvokaliste mwiza ufite ama software aryoshye The Ben ni umuririmbyi mwiza ufite ntuza nyite afite ijwi rye riri unique arukuntu nyine high notes ze ziri very well so nuko nuko burumwe mufata ku giti cye okay muroheje ikibazo right Okay. Non, mais t'as cassé plus. T'as max TV. Mais c'est toi, bro. Bien, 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 agari bose navuze biterwa n'iki kuba bam no kuvuga biterwa nyine na vision zabo ko zitandukanye uyu munsi ushobora guhura na prince tukibeshya ko vision zacu zitandukanye bitewe nako kanya buri muntu prof akeneye kundi ariko iyo duteye intambwe tukigira imbere tuza gusa mwajyaga mu mujyi undi nyabugogo yes inzira tuvanaga hano itujyana twese yari imwe ariko tugeze muri lompwe inzira ziratandukanye ikindi ntekereza ko abo bantu bagiye bareba inyungu zabo bose kuruta uko buri umwe ashaka kureba inyungu ye ku giti cye byaba byiza kurushaho icya gatatu cyenda gusa n'icyo ntekereza ko aba manager bakagiye bareba kure k'umuhanzi yagera kuruta uko bareba nyine ndibuze kuvuga ngo ke kasi pizo ngiye kumushoramo uyu munsi miliyoni imwe ejo nzabita nyigaruza ntekereza ko na umushoramari yakica akavuga ati ngiye gushora muri junior miliyoni icumi hazuko zizagaruka right akase iyo investment uri ari we wayikora ngiyewe kuko nzi kintu naba nshaka nayikora kuri ngiyewe no kuvuga ngo niba zucushaho kwicara muri Wasafi umwaka imyaka ibiri atarako nyine ntandirimbo yurumva kandi aba muri Wasafi nuko barimo kumukoraho bro barimo barakora umuntu uzaza gakora suka ari Nima bimva neza barimo barakora umuntu uzaza gahita sinyira miliyoni 180 nyuma y'icyumweru yasohoye indirimbo urimo urabyumva neza umuntu maze kumushoramo miliyoni 120 z'amashiringi je pense ko zari zimeze wowe ukimara kumushyira ku isoko agahita sinyira 120 bivuze iki nuko ngo yamaze kwishyura amafaranga amushoyemo arenzaho miliyoni 100 kubera bitekereza ibyo bintu so waricaye nuko ngo ufashe juda muziki ukavuga uti buri kwezi nzajya mba spending aho wenda ibihumbi 300 n'urugero twasamiye zo kwikoraho man nkaba nsa neza nkaba ndi umuntu so uza muri interview kavuga iki cyakora shapro na musaza ariko kubera ubumuntu bw'ubumoto imiyaga ngira hano man nuko navuye mu rugo nsa byatandukanye man so uzare mu hanzu uri muri lebo ubona uramurusha kubaho neza mwese muvugisha ukuri twanyira nawe uri umuntu nge wundi muri apere mu mutima bro uzabona umuhanzi uri muri lebo ubona uramurusha kubaho neza icyo wenda kurusha nuko yitwa karabahanga so kuba utuye mu nzu nziza idakorewe isuku nago bya utamani kuba ntuye mu nzu y'icyumba na saro ihora ikeye mani karolisa neza so the thing is abo bantu dushaka wenda niba uri umushoramari excuse me ukumva ushaka gushora mu bantu mu muntu banza utegure neza ibintu byagiye gukora nago ushaka kwicara ngo ngo washore miliyoni wenda 300 mani nkazi shaka nkazibura mu nkora urimo byumva neza umuhanzi ashobora wifata umuntu ngo mufatiye ngo eh nabonye kasi yafite impano iyo umana abantu benshi dufite dufite kuza ngo eh iyo afite impano reka mufate mukoremo akazi hakiri kare urimo byumva mani nawe niba uri umuhanzi mbere yo gusinya kontra abanza urebe clauses zirimo uri kumwe nazo reka gufata ko wabonye umuntu wenda uzakujyana indirimbo kuri radio kuri televiziyo akagushakira ama interview ngo wumve ko nyine ubwo akazi karangiye iyo ubigezemo imbere
ukinjiramo imbere nge twa tugera amahirwe mana twarihinze igihe kinini cyane urumva ibintu turimo tubikoze uyu mwaka no wa gatatu ari twe tubyikorera urimo nabyumva neza so no kuvuga ngo tuze experience iyuzanye igipapuro cya ugiye ku ma contrat bro ntago ari ikintu uzanga umbwire ngo ngakira tsinye ngo nzime kuko nzi video nzizi bisaba iki audio nzizi bisaba iki promotion bisaba iki munye muntu niba afite amafaranga wenda miliyoni 10 agahita vari yakaza kare umwana mana umaze imyaka wenda 10 yiruka ku kagitarike ashaka kurya atari imbere gato ngati ngwino hano zakore indirimbo audio video ukore na promotion we good agahita yumva nyine ya managing so the thing is wowe ugiye ku managing banza nyine wite ku mari ya nyine tuvuge ngo ufite amafaranga uzi ko cyo gushora utazagaruza icyo kintu wanzu nyine ukiyemeze bisaba iki urukundo rw'icyo kintu urukundo rw'icyo kintu none se dare kuba Juda muziki uyu munsi mudafite management cyangwa se inzu ibafasha mu gukurikirana no gutunganya ibihangano byanyu no kubera ibyo bibazo by'amakroze muri kontara no kubera nta uraba approachinga no kubera mwananiranywe no kubera iki cyo nacyo nakivugaho uzuko ibyo bisubiza ari bya 2004 urumva ari abana ari ibintu nyine umuntu abatagomba kuvuga wange nyine icyo kintu nka hagati yange na manager bataraza nabaje nabatwegereye bose good tumeze neza tunacuka muziki uzaza tuganire tuzaganira ariko uwo byapfuye n'uwo byemeye uwo byapfiriye mu nzira ntabwo nyamutekerezaho ntekereza kuri Juda muziki gusa niyo mpamvu nta n'umwanya mfite kumuvugaho n'umuntu watandukanye n'undi wo muri label ni business zabo nanjye mfite business nanjye iri kunaniza numva ngomba kwitaho kugira ngo ahubwo nzasinyishe mundi so Juda muziki rero ntago turiwe amataza abandi turikura amata yacu ukuntu tubayeho ese twakwaguka gute ese ko tubona hari ibitameze neza twige twagukosora gute ubwo nyine mutegereze ibitekerezo dufite hagati yanjye n'uyu nguyu nibicamo mutegereze umuhanzi tuzintroducing azaba ari umuhanzi apana umuha apana umuha azaba ari umuhanzi aho bigeze ubu ngubu kugeza uyu munsi mushimira nde ku rugendo rwanyu rwa muzika ntabwo nshaka bya bintu ngo ndashimira abafana ngo abaproducer ni benshi ndashimira media muri rusange aradufashije and then ntabwo ari ibyo nashakaga ntabwo nashakaga abafana ngo media ngo deja iyo uvuze media urabizi ko nawe bwa mbere ukina indirimbo nka kasi wayikinye utanze sibyo kugeza igihe aho twamenyanye urumva rero hari abantu benshi ngiye kuvuga gutya gutya na gutya banza kuri babandi b'ingenzi babibanjije media kwanza ubwo ni rega no muri no mu kiciro kinyweye dufite umusirikare utazwi urumva niyo mpamvu muri media bivuga ngo reka dushime muri media muri rusange ariko hari n'abantu badufashe kuba abo turi uyu munsi hari umugabo witwa Karinganire John big time man waduhaye ubwonko tu Karinganire Kongo ya ntago abantu bazamubona kuri launch yacu bazayisengere niba izaba ari amateka mu Rwanda utararenga ngaho igeze he gutegura album kugeza ubu ngubu dushyize imbere cyase dushyize umutima cyane ku ndirimbo zirimo gusohoka z'amasingo kuko album cyangwa se launch okay album indirimbo zo zirahari zajya kuri album rwashaka album eshatu ariko kugira twe tumirika album cyase tu launching album bizasaba nyine kuba ari ikintu twamaze ko jana ku jana twamaze guhazwa n'ibyo twifuza kuvuga ngo hari ubushobozi butaraboneka ku buryo album yacu yarancinga ubijyanye n'iki n'amafaranga ubushobozi deja urumva ubushobozi kuko ni indirimbo zihari urumva nta kindi kibura no kuvuga ngo haje imana dufite indi munyishi kase dufite indi munyishi ku buryo ndwashaka album eshatu kandi nejo tuzajya muri studio no mukanya shobora kurangira ngiye kuvuga ngo indirimbo ziracyakurukana ziracyahari ahubwo igituma yenda igihe cya album kitaragera cyase tutu launching utaragera ni imana ikintu ushaka kuzaba kiri big blow nago nifuza kuzazana nka kugira ngo kasi man mufti launch ya dance nuza nyine ngo performing irutahe nyine nkuko nubundi wansanga no muri kindi gitara umuntu yakoze na performing nifuza ko izaba album cyase twifuza ko izaba album iteguye kandi man kuburyo nyine use ngiye kukoza cyose
muri album zawe mu gihugu hari album ikuri ku mutwe ravani nyine ko cyari yibanjeze kuko bizi neza ko nyine ubibaze ko neze iyo album nta yindi album nyine nta muntu wakora ibyo bintu muri iki gihugu abantu buje ama stade bagize bate ariko nta muntu wakora album man iteguye man iva man he's the best bro man yara ntekereza ko mu bintu yakoze yaravuga ati nubwo nataha nge njavuga ngo nubwo nzava muri album mu gitondo ngo mwanga kasiye wampaye bibiri nkava kuri hotel hano narinde njye mu rugo man ariko nzi neza ko ngiyewe nzamara icyumweru ndyamye ntarajya muri media ari ivuga gusa ati naka twari twakibagiye naka twa twakibagiye bravan yakoze ibintu byiza cyane tunamushimira nyine ku ruhare yagize mu kugira ngo nyine abantu bamenye umuziki nyarwanda by the way yanakoze ibintu birenze cyane so uyu munsi rero reka tugaruke kuri gitari yange gitari yanyu gitari y'abanyarwanda gitari y'abanyamuziki why waye gitari bitumenera umutima nawe mikoro yawe rigiye wudi nawe nawe mikoro yawe nikuvuga ngo gitari nizi akuvuga kuri mbere yuko tujya muri show yacu tubuze mikoro ariko turihanganisha nyine imiryango ya Devesti na Kevin Kade ntago ari ibihe byiza kuri industry kuko n'abantu bari barangije kugira ikintu kigaragara babona nekeza ko hari n'abantu bari barangije kuba inspired nibyo bintu nibikorwa byiza barangije gukora so turabihanganishije aho bari kandi ndabizi ko Imana iri kubareberera very soon as possible igihugu cy'u Rwanda ni igihugu kitarimo kirimo ubutabera giha agaciro buri munyarwanda kandi icyo aba yakoze akakiryozwa ariko nizeye bari abahungu ko nta kosa bakoze ahubwo kuba bakiri muri process yo kumenyekanisha ibimenyetso cyangwa se twavuga nyine ibimenyetso bifatika urumva iyo bakiri muri investigation hari ibintu biba bitari ngombwa ko umuntu yaba ari hanze ariko turizera ko bitewe n'amakuru meza umuntu agenda yumva yizeye ko bizagenda neza bakagaruka bagakora imiziki myiza uvuze mikoro nyine mpita nibuka ibintu mikoro iba yarakoze ntekereza ko discipline yaba ari abahungu ntago nyikemanga umuhanzi nanjye ejo byambaho ejo ndara umuntu wanyeje message ngo abahanzi twajwemo bafatiwe igihe kimwe ari batatu ni ari bane rero industry yose kugira ngo ibeho nuko hagomba kuba hakiri ba bandi bari gukora ibintu byiza kandi bari abasore bari mu bantu bari gukora ibintu byiza so Imana ibane nabo n'uriya mukobwa niba bitaragenze neza nawe n'umuryango wabo turabihanganishije ubutabera ni ubukurikirana ugasanga ari abere bagasohoka tuzishima dore ko Kade yari afite n'indirimbo nshyashya igiye gusohoka ni abavandimwe aho bari mbega nta wakwifuza nk'uko twavuze kuri situation y'abanyamurenge ndatekereza nyine nawe aho bari ntago twakwifuza kuhajya kuko bafite dreams iyo uganiriye na Kade wumva dreams afite ari ikintu kizateza imbere igihugu so Imana ibahe kwihangana kandi no gusohoka yo kugira ngo ibikorwa bikomeze. John Paul nawe yihangane nawe ntabwo yorohewe. Umusaza ntabwo yabyoroshye industry ntabwo tworohewe ntabwo tumerewe neza. So ntabwo tumerewe neza. Ntabwo kubona. Sire ko tujya kuri gitari rero. Gitari kubera iki? Indirimbo yaje mu buryo butunguranye nagira indirimbo twicaye ndaga tuyandike igihe kinini. Twari tugiye darasa cyavuga ngo nayikuye kuri moto twari tugiye kuri codinga twatugiye ku FDX nayo itangiye yarangizwa na Damage barafatanyije muri productions ngo ndashaka bo akajingo kuri ya mutipe ubundi nakubwira ko ndirimba ntabwo nari nzi ko ari akajingo nabaga nzi ko ubwa mbere naje kugira ngo nyine ni umuntu waririmbye karakana mu ndirimbo yanyu urumva major ikorwa muri backstage ni studio symphony band urumva iyo nyuma ya stage ibyo bakora ni biriye so ni ndirimbo twari tugiye kwa FDX gukora mu gitondo nyine nari mo kuri tuli hasa na guitar nyine noneho rero mpamagara ingo kuri telefone ndamaze se nge namwashye message ndambwira man gira vuba ngenda zamutse deja na nkiri mu nzu ntaranoga hanyuma ahera akampamagara amamagara arambwira ati umuse uriye singe kugiye gufata moto ntambwira ngo nagiye nyinumva ko deja nari maze kubimubesha
no numva kuno nari mu gushonga mitunteka dutari mu ntebe ariko biri bitari comfortable nyine mbona ko bitari ishora kwangira ishora kwangira nyine nabikoze nihuta ntago nabikoze ntago nabiguretse nyine mbibona ko bishobora kuba nabikoze nihuta mera ko ngindanduga mitanambara ndasohoka ndafunga ndagenda hanyuma ngeze mbaza mba muri kicukiro ngeze Rwandex kumwe mpamagaze muri Feruge nibwo ubwenge kwese bugaruka inyuma nirukana nsize gitari numva nyine ubundi ramutse bimenetse ni nko gupfa nicyo kintu ngira mu buzima gihenze so ndanje nda natangiye indirimbo iri kuri ngewe nimeneye gitari ni nko kwimenera umutima yamaye urukundo nge ntihaye ndo umuntu nasanze ndi ndyarya mutena ndi ndyarya numva nyine ntago byaba bindyoheye nigize indyarya se umuntu azajya namba nagiye ndi ndyarya mera ko story nshaka kwishyira ku wundi muntu noneho ari undi muntu ubikoze deja ko ngewe ntunze gitari n'urukundo nyikunda nduzi nabigize gitari ariko yumva Prince Angel yamuhita ajya kugira ngo indirimbo itaza kuba ifunze yabaye twagize wide araga have we infatira phone right wamene mutima nyine ababuze umuntu no kumfatira telefone no kuvuga ngo Prince wenda ikintu cy'agaciro cyane ni telefone ye kuko ye niyo muha kazi nigira gute niyituma abaho nyine kwabayo see so ni ndirimbo nashaka kumushyiraho y'imikoro kuvuga ngo nimene umene imikoro have we menera mikoro washaka hari umuntu ushobora kuba akunda kamera akavuga ati mana umfatiye kuri kamera bro uriya musore witwa Charité bura nawe umukore kuri kamera ni urupfu yakwica urumva buri muntu uko bafite Charité yifunze kurusha abasari kuko deja iyo ndirimbo twa ibyo twa twakoze kwiyo twa tugiye kuri recording nari nabyoreje VDX imbere ndambwira turakora kuri iboro gukoraho nyine ama beat y'iryoshye dusanga nti hanabikoze by'amahirwe avuga ati tugiye gukora iki kintu twa turi kumwe na Adamu gitariste Adamu abantu baramuzi benshi aracuranga ariko numva nyine gitari ikomeje kunza mu cyane ndavuga ariko ko mfite indi ide gitari imaze igihe imyaka hafi imaze iminsi kabisa imaze iminsi myinshi noneho arangije ndambwira mfite ikindi gitekerezo ndaririmba ndamaracuranga bahita bana recordinga gitari nyine yayo aba ari turikodingiramo urumva ibintu twese tubyubakira muri studio ariko mu buryo bwihuse nta masaha atatu cyangwa abiri twakoze iyo ndirimbo urumva twagiye tubihuzahuza birangira gitari nyine bari gitari turi kurwana ku musozo rero ejo h'itsinda ryanyu rimwe ryonyine dusigaranye mu Rwanda rimwe rukumbi harihe muribona gute mu myaka ibiri iri imbere mumaze ibiri muri mu wa gatatu ubwiza bibaye itanu imyaka itanu ni myinshi ukora ikintu muribona gute mu myaka ibiri iri imbere tuzabazanira irindi tsinda abikoze we urumva ko nzajya mbaza Jimmy oya hano twibona rega no kuzanira irindi tsinda niho turi kwibona oya mu myaka itanu tuzabazanira irindi tsinda urumva ikintu cya mbere bashobora kuzatubaza muri 2024 bazatubaze ko mwatubwiye ko hari zaba hari irindi tsinda mwazanye riri hehe ubwo tuzabivuga nawe nawe n'igihe bishobora kudatinda ikindi nikomantatirizanye niko ntekeza niko mitekereza ibaze nk'ubu muri 2018 ndamutse naricaye imbere ya kamera cyangwa se kuri mikoro ya radiyo cyangwa kuri televiziyo habwira abantu ngo muri 2020 nzaba ndaha bikagira umunsi atariho nde bafite hari ikibazo ibanza nyine nyine neza kungana n'ibikorwa icyo ndriminga mu mutwe wanjye nyiha agaciro cyane kurusha icyo nakubwira kuko icyo ndriminga gishobora kugera cyagiye ntarakigeraho ngwe na nkigikoraho mani uzi ko umuntu akora album 10 ataramenyekana hari umuhanzi nzi ntashatse kuvuga izina sindi umubwe kamera we kuri we yemerera ko yamenyekanye ari hejuru y'indirimbo 24 Bushari Ruzizo yamenyekanyeho thank you man hari abantu benshi bari rwanda bavuze ibihumbi bine y'ibihumbi bine na rimwe niyo yakoze lollipop man ibaze nyine ni ukuvuga ngo ngere aho kugira nicyo nambwiye ngo mu myaka ibiri cyangwa itatu nzameze gutya ndabwira nti wambabariye wowe ukansengera maze ukampa icyo gihe hanyuma muri imyaka itanu kambwira uti se umusa cyakora nawe ukumbaza uti mu myaka itanu se bro
uzawenda nujya warakoze ubukwe indirimbo zawe kubera ko wenda ufite n'ukuntu mbyumva nubwo nawe wenda mbaye ho mu buzima butari bwiza umuko bwanyemeye yaza nyine tukabaterema kumera neza nta kibazo ariko ibintu byanye n'umuziki man industry irahinduka cyabwira ngo umwana nzaba nyihanyanyaza ndebe ko byagera mu gitondo gitarika kuba ni seri nkahita ngafata ubundi bubumu abantu bambere atekereza guhikira kazajya nshyiramo urumva gurumva hari kintu wenda naba nirimise cyabwira ngo none ngo bizabyarakunze man nkazagaruka nimo kugira ngo Musa Okay, hari gahunda ikomeye cyane yo kutazatandukana ni bande batandukanye bikababaza kurenza abandi. Nimuze kunshyiramo bwa bunyarwanda noneho. Ari nge ntekereza ko nanditse na ryatandukanye cyeretse Urban Boyz. Kuko TMC na Platini ni gahunda ubuzima. Active ntago barabishyira hanze. Cyeretse ne barabishyize hanze simbimenye. Nibihuha nta muntu urijya kuri mikorongo avuga ngo ibintu byararangiye yarabeshya yes ubuzima ariko nivuze ngo Urban Boyz gutandukana n'ubuzima ese si batandukanye oya ngiye kintu kuvugira nyine nka Urban Boyz ndajya mwumve ko point yanjye ni ukuvuga ngo arabantu batandukanye ndarest ndarest tuba muri Kigali twese right nivuga icyo gihe nyine ntago team sakorera umuziki ntago yaba ari muri Amerika gakorana na Platinum iri Kigali ibyo ntibyashoboka binashobotse ntago byawe biri byiza nkuko babyifuza ntago bubu yabahamagara ngo uri afata indege aze mu gitaramo right urumva yewe rero nashaka kumenya ni bande nyine bakoranaga batandukanye ukaba neza ndica gusobanura runaka ntibatandukanye erege cyose cyawe nuko ukora ko ngo igisubizo ushaka kandi nyemfite igisubizo cyanje rero umbe igisubizo cyanje nuko uvuga ngo ngiye impamvu mbafata nk'abataratandukanye cyangwa se abantu gutandukana no gushwana siko bimeze gutandukana ko herere kurimo kuvuga ari gutagikorana n'umugore n'umugarije batandukana badashwanye ahubwo babona bidakunda gusa erega icyo kintu kidakunda niko gushwana gushwana mwumva ko ari ukurwana ari icyo kintu kidakunda niko gushwana sibyo ntabwo abantu bashobora gutandukana ari byiza Urban Boyz yaza kuba aribaho mumwe ari kwimuka cyangwa se umwe akagumina mumwe ari kwimuka agasango ndi muri Amerika nyine murumva ko mwebwe murashaka ko abantu babaho ubuzima mushaka ko babaho right ndajya munyumve neza mutaza kubishyira mu bwenge bwinshi koko tujye tucyoroshye nta bakubabaje nicyo kisubiza undi nari nkeneye nyine ibanze unyumve rero nuko uvuga ngo Urban Boyz simbafata nk'abantu batandukanye kuko batigize bashwana n'ubuzima bw'abatandukanyije right urumanyumve neza bu bwabo ntagize bwabo bavuga ngo dutandukane kuko tutakibasha gukorana muri make nta bantu nabake wababajwe nabo gutandukana ubwo ntabahari undi nicyo nari nkeneye kase kuki akunda kunsubiriza yewe barahari ndajya manze mu nyumve ntuza yanjye hari Urban Boyz yatandukanye ku giti cyanjye hari The Brothers hari Family Squad hari Nuza Just Family urumva kuri njyewe rero group hari na Active hari na Urban Boyz ngo ndabongeraho babiri kuri wowe ni ukuvuga ngo ngiye kuri njyewe nk'itsinda ryari kuba rikiri kumwe nkumva ndishimye cyane The Brothers to me rya kabiri mana Urban Boyz ntekereza ko tuba turi ku yindi level kuri uyu muziki iyo bawugumamo mana tuba turi ku yindi level man that guys that were bari professional cyane bakoraga ibintu byabo neza bari abakozi bari abaswagali man bari barenze bari abajama barenze bari abatipi so iyi na tapping wallahi yewe bate hip hop no nago tuba turyama mana yambwije yewe itsinda ryambabaje ni active nyine bari bafite performance man bagacyaho ziryoheye amaso hell nyine ari ukuntu ureba nyine nk'abajama yewe undi performance ya mbere nabonye sibyo hari release hari place active ivuga ngo twaratangiye byose ntago turi buze kubijyamo sindi buge kujya riga gutandukana ushoye ugiye mudandukanya no tatandukanya umunyamakuru ashaka kubakorera ikinyamakuru runaka wamona afunguye YouTube channel ngako kuba atavuze ko atagiye ntago barenga ntago turacyakorayo gusa first day nabonye active run nabonaga mu ma video mvamora muri Share Rider Man Dang, bari bambaye n'amakoti bari bambaye ndacyayibuka ndeba ukuntu birukankaga kuri stage imbyino bro nyine nareba gato nkavuga these guys ahantu hafi ko irebye mu Rwanda rukuntu twagiye tugira amatsinda ashobora kuba yakora ibintu birenze ahubwo nyine hakaba ikibazo cya wenda navuga vision ntoya bitewe n'ukuntu industry yacu ingana
burya abantu ntuzarenganye umuhanzi cyangwa se ngo umumanager ngo vision ingana gute hari igihe vision iba ntoya kubera na industry ukuntu ingana industry ntago ari abahanzi bayirimo industry n'ibyo abahanzi bakuramo buriya nyine nubona umushoramari yashizemo ejo akagatandukana n'undi mani igihe kiragera isoko rikagutegeka ibindi uri ku dreaming a Grammy Award ariko iko ni isoko ringana iri ku dreaming a Noru Kivu Award urumva urashaka gutwara beat ariko isoko riri kuri cyangwa se population urimo iri kugutegeka just wo komeza atanire Salax Awards so men active tu kunayibonye bihangana basaza nyina nakonde tuzongera turabafite buri amazaduhoza yeah. Mara se tugana ku musozero ku mutima hari iki cyabo kuri burumwe hanyuma mbashimire cyane wigize sine wagize buri muri ari Jazeera ariko turishimye ikintu twabwira abanyarwanda no kumeza kudukunda twebwe abahari akenshi nyine mpamvu ntajya nkunda kujya mu bintu by'abantu batangukanye kuko batandukanye ni business zabo baza nyine twarahabaye ku bwabo so kuba baratandukanye sinjya mbyinjira cyane ko sinzi impamvu yabo so abahari rero mudukunde mudushyigikire hanze dufite indirimbo bayita gitari yigiye muri YouTube wandikamo gitari like ga i ta a ra i gitari mu kinyarwanda gutyo nyine platforms dukoresha ni Juda muziki Juda gutyo nyine ja u da a akarongo ko hasi muziki ma u za i ka YouTube Twitter Instagram bagende badiriye indirimbo bayisharinge bayisanze bagenzi babo bayumve cyane bakomeze batume nyine tugera ku rundi rwego imana nidufasha twebwenda gutandukana ntago biri hafi niko tubitekereza ariko urumva ko twe abantu dupanga n'Imana ipanga ikindi blessings over blessings blessings over blessings barakano wajya bavuga ngo seske makuza DJ na Jutrie okay ibyo junior avuze nanjye nta kintu ongeraho imana iduhana umugisha hamwe na Max TV. Mwagize neza cyane. So wagize cyane nawe mwakoze cyane kuza mu kiganiro. Of course kasi episode that's my name Kabu. Ariko indirimbo bayipining. Bayishyire kuri pini abandi. Umuntu wese urimo kuratura ikiganiro. Debo uhasanu hambiri habanze kuri comment. Ukanda kuri link. Witukandiye kuri yo link. Nimuba narisaba agacupa ngasome. Mwakoze cyane.